iyo ndege yashoboraga kuba yava nkangaha ikaguruka nka metro nk'ijana cyangwa se nka 50 kunyira nka yurugutse yari ifite metro 580 kuri 60 z'ubugari nta nubwo nari narayise indege ariko nari narayise ikigenda muyaga ikigenda muyaga yari yarasohotse no mumva yitwa ikigenda muyaga Tabaro Anastasi ni umusaza w'imyaka 37 y'amavuko atuye mu mudugudu wa Murambi mu kagari ka Kazabe mu murenge wa Ngororero mu karere ka Ngororero kuri mikoro za BTN TV harimo kutuganiriza uko yatekereje gukora indege mu busore bwe ndetse ngo inzozi zikaza kumubera impamo tugize maze kuba umusore mfite imyaka nka 16-18 gutyo ugurura igitekerezo uko nakigiraga niko nageragezaga burigiye gukora utu twashobora gutuma nguruka ngo ndebe ko naguruka ariko ntibikunde maze kuzana umudamu ufite ndetse nari mfite n'aba icyo gihe nari mfite imyaka 33 nari mfite imyaka 33 nari mfite muri za 20 kubera kuko ubundi iyo ndege nini iyo ndege natangiye kwiga muri 80 noneho muri 86 niho nashoboye kubona ishusho y'ikintu kinini cyane ese nabitangiye gute nuvuga ngo kubera ko icyo kintu cyari cyambagamo hari igihe kimwe nkari mugoroba nari mvuye ahantu ntembera ndi ku musozi hejuru nza kuza kubona igisiga mu kirere kirimo kugenda gitembera kidakubita amababa noneho rero nkomeze ndakitegereza mbona gikoze umwanya muremure mu kirere kandi kitaguye kandi kidakubise amababa ndatekereza ndavuga ati ko sibiriya bintu umuntu agendeye kuri kiriya gisiga ntabwo yakora ikintu gishobora gutuma aguruka nawe akabasha kugenda kiryamye ku muyaga kirimo gutembera kandi ntabwo kirimo gukubita amababa ese ntabwo umuntu ashobora kugenda guru naho ngaho naje gutekereza nakwiye igitekerezo ndavuga ati ngiye kuzagerageza gukora akantu gato ako kantu ningakora nkakashyira mu kirere nkakarekura nikagwe aho nkarekurya urabona ufashe nk'ikintu ahantu kiri kuriye niho kigwa ngaho n'inyi nkakora ako kantu nkagaha ishusho runaka nkakarekura nkabona gateye imbere ho wiyemeza ibuze nk'intambi imwe nzahita menya ko bya bintu bizashoboka ubu rero natangiye kujya nkora amashusho anyuranye ariko mbere y'uko nkora ishusho abanza nkakora imibare y'iyo shusho none narangiza ngakora ako kantu nkagafata ngashyira mu kirere nkakarekura nkabona kagwa aho ngaho bigeze ubu natagiye muri za 80 nko muri 84 oya na gatatu naje kuza gukora akantu k'akadege gatoya nadukoraga mu mpuza mu mikwege n'impapuro ariko katagira umudirefe oya katagira umudirefe nkakora mu mikwege n'impapuro noneho naje kuza kugafata ndakarekura ariko uko nakoraga izo ndege namenyaga ko nari naramenye neza ko indege igomba kugenda ariko yicaye ku muyaga ubwo rero buri gihe nanjye iyo najyaga kugurutsa nabanzaga kumva niba hari umuyaga urubuze kumfasha ko ako kadege kanjye kagenda igihe kimwe nka 9:30 naje kuza kugafata ndakarekura karekuye mbona kavuye ahantu ndi kagenze metero 15 ubwo ako kambere karagurutse kagenda metero 15 ndongera ndagafata ndavuga nti wenda nshobora kuba ari ntabwo nzi niba ari ukuri reka nongere nsubireyo karongera karabikora kamaze kubikora ndavuga nti ibi ngibi niba ari ukuri ngiye gufata kubera imibare n'abaga nyifite ngiye gufata iyi mibare nongeye nkora kandi ndebe ko nako kabikora narongeye ndabikora mbona ko karabikoze mbo utubwiye ikintu wenda ntari nsubiye inyuma gatoya iyo mibare utubwira ni imibare wagenderagaho kugira ngo ukore ni imibare imeze gute kuko impamvu nakoraga akantu nkabanza kumenya ishusho nkabanza gufata ishusho yako nkamenya n'ukuntu kangana naravugaga nti hari igihe nshobora kuzakora akantu gashobora kuguruka nakashyira mu kirere kakagenda ntikagaruke ubwo rero kugira ngo nzamenye ya mibare nari naranditse ntabwo byari kunyorohera kandi kagiye numva ngo akantu kose nakorezaga mu kirere ariko nabanje kuvuga nti kareshya gutya kangana gutya imibyimba yako mbese uko kana ibipimo byose na mezire gafite ukazisigara bifite kugira ngo nikagenda n'ubundi bipimo ube wabisigaranye noneho rero ubwo naje kubona ko bya zanzuzi zange zizagerwaho mfata ya mibare
ya yakaka na karimo ryabuye noneho nigira migari cyane noneho nigira kinini cyane ku buryo kiruta ikiruta gisigura urabona ko natangiye kana ari gatoya gwenda kangana ninuma noneho ngo kinini kinini cyane kiruta gisiga noneho ndangije ndagifata nshyiramo ndibuye rinini riruta ryari ndabashyizemo mbere ndagifata mpagarara ku musozi ndebe umwe kukungana ndakirifu kigenda hejuru kigenda hejuru kigenda ku muyaga kiragenda kibunga umusozi hakuri ku byagenze rero twagenye ku musozi abantu ariko nari mfite ari umuhungu nari mfite twakoranaga wafashaga gukora iyi ndege ndetse no kuyambika n'ibiki byose kuko twageze aho tugomba kwigeza tuyambika ibyangombwa byawe byose kandi nari niteguye ko ibyo byose nshobora kugira impanuka cyangwa nkagaruka amakuru ntawe amenya urimo kuva hehe ndangije ingendo agenda nicaramo ntegereza ko indege yanjye zigwaga kugira ngo yaguruke se n'ibiti byagombaga kugenda gute no kwishitura kugira ngo noneho nanjye byibuze nyongerere ka kantu ize guhaguruka ni ugufata wa muyaga urimo kuza noneho nanjye ngenda haguruka nkayiterura naje kuza kuri uwo munsi wa mbere ubwo naje gushaka kuguruka indege ishaka kugonga igiti ubu tugira akantu kameze nk'impanuka gakeya wa mugenzi wanjye araza aramfasha amuramuye imigozi kuko yari yafashwe mu giti ubu noneho hari abantu benshi icyo gihe rero hari abantu batuyoboraga bitwaga bamwe ngo ni ba responsable abandi ngo ni abaserire bahise bavuga ati rero uyu muntu rero bya byose tukwiye kumuhagarika icya mbere atuma abanyeshuri batika agatuma abagore badateka nta munyeshuri wize uwo munsi nta banyeshuri nta bagore batetse abashumba icyo gihe nk'abaraziragiraga ku musozi Tabaro Anastase avuga ko usibye kuba yarakoze iyi ndege yaranabashije gucanira agace yari atuyemo umuriro w'amashanyarazi awukomoye ku mazi usibye ubu bumenyi n'ubuhanga uyu musaza agaragaza ashimangira ko hakiri n'izindi nzozi zo kugira ibindi yavumbura ngo kubera yuko uko bwije n'uko bukeye abakiri mu bushakashatsi mu bitabo bitandukanye asaba ko abafite ubumenyi ngiro mu nshingano bakagombye kumwegera akaba yagira byinshi abigisha ndetse nawe bakaba bateza imbere ubukorikori bwe ni nkuru ya Eric Nshimiyimana umunyamakuru urimo kwimenyereza umwuga mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTM TV mu karere ka Ngororero